mwumve imigambi ya Ruda rero irategura ntibategure kandi yiteguye abantu bararyoherwa tukabazamurira vitamine mu mubiri icyo nicyo bakundira Ruda abanyarwanda n'abanyarwanda kazi n'abana babo rubanda muri rusange n'abanya East Africans nicyo badukundiye n'abanyafrika ba USA to the United States of Africa to leta zunze ubumwe za Afurika kabiri nicyo badukundiye ibihugu 55 byose badukundiye icyo no ku rwego rw'isi badukundiye icyo ngicyo yego yego niyo mpamvu banyita perezida nyaperezida umunyapolitike mwiza w'amahoro musaza ukuri impirimba nyamirimbanyi ya demokarasi nziza kandi yihuse papa demokarasi nya demokarasi yego yego ibintu ni sawa sawa kabisa ako ukurikije akazi nkora yego nkurikiza akazi ukora wabona utatse umugore katasa tuya kubera hakiri kare kandi utegura kuzabashingira keretse umufite nabwo wakomeza mugashakana ariko tukazakomerezaho tubaha impamyabumenyi n'ubushobozi za kaminuza z'ikirenga twavuze zose ariko mu gihe wenda utabifitiye uburyo waba uretse kandi ntiwizandike mu by'imibonano mpuzabitsina utazarwara ibyirwara ukatazandura mutazatera na mada kirazira kikaziririzwa abana bavutse muri ubwo buryo bakahura n'ingorane nabo bazakura nabo bakabyara babo muri ubwo buryo ntuzi kwirya rirage ribi bikurikirana amateka arakurikirana uko wavutse uburyo wavutsemo ni ukuvuga yukuze ukabyara abana n'abana nabo bazungura uburyo wavutsemo utarebye neza bityo rero nimba waravutse mu buryo ubona buriya ugomba kumenya utishimira cyaba abaturage batishimira ugomba kumenya kukirana n'ayo mateka ukazayakosora ukayakosoza ukuri ugaharanira kuyahinduramo ameza ntazafata abana bawe bazagukomokaho cyangwa wayamenya kare utarashakana ukazitwararika aya amateka yafashe papa wawe sogokuru na nyogokuru na mama wawe atazagufata mu gihe iyo yari mabi keretse iyo yari meza na bibiliya niko yababwiye ntubize bibiliya uko ivuga ubwo rero mujye mwihangana mu gihe mutaratereka mu mago mu gihe mutarajya mu rukundo urukundo ni uburwayi urukundo ni ubuhumyi ntubona iyo uri mu rukundo urukundo ni indwara noneho ugasanga iyo ndwara kugira ngo ikire ikenera imibonano mpuzabitsina wakora imibonano mpuzabitsina noneho iyo ndwara ikaba aribwo ubukana n'umurego bigabanyuka noneho urumva uba ubonye umuti ni ukuvuga urukundo ni indwara love is a disease sex is a treatment sex is a treatment urumva nimba urukundo ari uburwayi noneho bakora imibonano mpuzabitsina bikaba ari ubuvuzi bw'umwihariko urumva utagenda gake uko ushobora kugenda cyane ku muvuduko ugakora impanuka wakakuvuye ubwo burwayi ahubwo akagutera izindi ndwara n'ibyuririzi utakwikiza utakwivura yego yego Mombasa uzi icyo usobanura amagambo arambuye Mombasa Mombasa uriya mujyi ukomeye wa kabiri muri Kenya kuri Nairobi sobanura meet already many but avoid three actions ujya uhura n'abasaza
n'abakuze muri rusange bashesha kanguhe ariko wirinda ibikorwa by'ubucucu by'ubugizi bwa nabi muri make, ujye wirinda kunywa amatabi amasigara, ujye wirinda kuraya, ujye wirinda ubuhotozi, ujye wirinda kurwana, wirinde ubusinzi n'ubwomanzi, wirinde amabi n'ibibi n'ibyenda gusa nabyo. Nicyo Mombasa ivuga. Uganda yo warayimenye icyo usobanura mu magambo arambuye? Aya Uganda buri nyuguti igize iryo jambo riba rifite icyo risobanuye. Uganda magambo arambuye bisobanura Uganda girls always never dance alone, ko nta mukobwa w'umunya Uganda iteka cyangwa ibyiteka ryose ujya wibyinana wenyine, mpaka agomba kubyinana na musaza we cyangwa n'umugabo we cyangwa n'umugabo uwo ari we wese iyo barimo kubyina. Ubwo urumva rero wakuramo agasobanuye kawe ushingiye kuri iyo ngingo. Noneho niro uzi icyo isobanura? Oya. Iriya riva nayo niro isobanura nothing is important like education, ko nta kintu kingira mu maro nko kwiga. Niyo mpamvu mba nkangurira abakiri bato bakunde kwiga, nibakunda kwiga nabo bizabakunda, nibanga kwiga nabo bizabyanga bizabanga, nibakunda ikayi ikayi izabakunda, nibakunda ikaramu ikaramu izabakunda, nibakunda amasomo amasomo azabakunda, nibabyanga nabyo bizabanga. Ako kasobanuye urakumva ijambo ry'umusaza? Akire bato bagomba kujya kwiga bakanabikunda bakanabiharanira, nibyo bitegura abo bazaba bo ahazaza habo. Yego yego, bagomba kujya kwiga kandi ko nisazenge nabanze kwiga. Abatarize bose tuzabashyira mu ishuri tubigishe ku ngoma y'Abarundi. Ruda rero irategura ntibategure, kandi yiteguye abantu bararyoherwa, tukabazamurira vitamine mu mubiri.